Ikaramu n'urupapuro. Nyine icyo gihe nyine biba no mu ndirimbo bijya kuba harya ni ari bya. Reka tureke ko wenda muri sinema design ukumva ni kumuvuga ikibazo. Wasaga no kutureba atakaje umusore nawe yagize kugushyira mu Mu ndirimbo. by'ukuri byaje biguturutseho cyangwa bimuturutseho? Ikintu Hari ukuntu umuntu agira gutya akaba yakora ikintu, nyuma akavuga ati: "Ariko nubwo naherutse ni byaturutse ni wowe byaturutse." Oya, ariko urabona ko yaravuze ngo uri umuhemu, byaturutse kandi si wowe. Ashobora kuba yaramuretse akavuga ngo ni umuhemu, ariko byaraturutse kuri Dada. Sasa ukuntu bigenda, ubundi guhemuka ni igikorwa kiba hagati y'umuntu n'undi, ni igikorwa cyaba hagati y'abantu babiri, kandi guhemuka bitangirwa n'umuntu. Niko guhemuka k'urukundo. Guhemuka ubundi ni topic irimo ibintu byinshi. Hari uguhemuka yaragurije umuntu amafaranga. Oya. Akayagura no Oya, kuri tujye muri true story. Kigali. Tujye muri true story. Hariya rero hariya True story. True story. Twabanaga neza mu rukundo, amafaranga yakena nkamwoherereza, tugapanga imishinga abantu bari mu rukundo bateganya no kubana. Nyuma noneho nkaza gusanga man yarambeshye, arimo aracheatinga n'undi muntu. Uramwifata. Man, live kabisa, live kabisa. Live. None ikindi nubwo namufashe gutya, namufashe kuri kamera noneho. Abaye abikurikiye amasaha. Wamubwira iki? Nabwira ngo umuhemu tu. Bamubabaje pe. Nabwira ngo umuhemu, yes. Tuvuge uyu mwene nk'ubu uri kumwe n'undi, na wa mugani umuntu agira gutya akatubabarira ko wamukundaga, aramutse akubwira ati: "Ndagarutse, mbabarira, musabye imbabazi," arapfukamye kandi muri mu rukundo. Naramaze Ako kubona. Emma, nawe Emma, ntukabashyire ibintu byose muri izi ndirimbo biri true story. Tegereza indirimbo izavuga ngo narakubabariye, uzahita umenya ibyabaye. Ariko byo rero indirimbo zanjye, nk'ubu indirimbo yanjye ya mbere, "Damu Yangu", "Damu Yangu". Uba ni true story, wa mugani damu yangu, damu yake. Eh, damu yake. "Damu Yangu" yabanje, hakurikiraho.